Agahinda kenshi ku Banyekongo muri rusange, cyane cyane umutwe mu 23. Lieutenant Colonel Willy Ngoma ni umwe mu bagabo bari gukekwa ko bashobora kuba barashwe n'abarwanyi barwanaga na M23, ndetse ibi ngibi bigakomeza gutuma intambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikomeza kwiyongera umunsi ku munsi, uko bwije ndetse n'uko bukeye. Ni ibyabereye mu gace ka Rubaya, aho benshi bakomeje kwibaza bati: "Ese ubundi Lieutenant Colonel Willy Ngoma ni muntu ki wakomeje gutuma abantu benshi bakomeza kubabazwa n'uru rupfu rw'uyu mugabo?" Nubwo umutwe mu 23 nta kintu na kimwe urandika ku iraswa ry'uyu mugabo, benshi bakavuga neza ko aya makuru nayo ashobora kuba ari n'igihuha. Gusa bivugwa neza ko uyu yari umuvugizi wa M23, ngo abamurashe bakaba bashakaga kwica uwo bita Sultani Makenga, ngo akaba ari we wari ubazengereje cyane, bikaza kurangira barashe Lieutenant Colonel Willy Ngoma. Nimunyemere ko umunsi ugaruke ku mateka adasanzwe, ubuzima budasanzwe bwa Lieutenant Colonel Willy Ngoma, umwe mu bagabo bahinduye amateka y'igihugu cye, ndetse akanahindura n'amateka y'ibindi bihugu bitandukanye. Bikavugwa neza ko uyu Lieutenant Colonel Willy Ngoma ari umwe mu bagabo bagize uruhare rukomeye cyane mu iterambere rya M23 ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye bya buri munsi. Lieutenant Colonel Willy Ngoma ni umugabo wagiye mu gisirikare akiri mutoya cyane, avuga neza ko agomba guharanira iterambere ry'igihugu icyo ari cyo gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu kandi yagiye agira uruhare rukomeye cyane mu gupanga ibikorwa bitandukanye bya M23. Bikavugwa neza ko ari umwe mu bagabo bakoze ibishoboka byose kugira ngo bateze imbere uyu mutwe mu 23. Lieutenant Colonel rero Willy Ngoma ni umwe mu bagabo bakoze ibishoboka byose maze bubaka M23 mu buryo bw'ibanga. Nubwo benshi bakomeje gukwirakwiza amakuru avuga neza ko Lieutenant Colonel Willy Ngoma ashobora kuba yarashwe, umutwe mu 23 we ntushaka kugira icyo utangaza kuri aya makuru. Bakomeje kuvuga neza ko cyabaye ari uko abarwanya umutwe mu 23, ni ukuvuga leta ya Kongo, yagabye ibitero muri Rubaya. Ibi rero bikaba bakomeje kwibazwaho n'abantu benshi: ese nibyo koko Lieutenant Colonel Willy Ngabo yapfuye cyangwa ntabwo yigeze apfa? Ninde wabigizemo uruhare kugira ngo uyu mugabo araswe? Ese ninde wamurashe? Uwarashwe baraza kumuhemba amafaranga angana iki, bitewe n'uko ngo nawe ari umuntu wari uzengereje Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu buryo bwose bugaragarira buri umwe wese? Mbibutse neza ko mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni ahantu hakomeje kugaragara intambara z'urudaca za buri munsi mu myaka myinshi igiye ishize. Ni agace gakomeje kugaragaramo neza ko ngo intambara zikomeje kwiyongera muri aka gace. Benshi bagakomeza kuvuga bagira bati: "Ni agace kagaragaza neza ko intambara n'ibindi bikorwa nk'ibyo ari ibintu bakomeje kwiyongera hirya no hino." Ibi kandi bigakomeza kuvugwa n'abantu benshi batandukanye, ubwo bakomeza kuvuga bagira bati: "Nta mpamvu n'imwe iba ihari yatuma aka gace ko mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gakomeza gufatwa n'abagambanyi ba Kongo muri rusange." Ibi ntibirangirira ahangaha gusa, kuko abangaba bakomeza no kuvuga amagambo akomeye cyane agira ati: "Nubwo bigaragara nk'aho ari ibintu byoroshye, gusa intambara mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni intambara ikomeje kwiyongera, ni intambara ikomeje kugaragaza neza ko abantu nibatareba neza ibintu biri buze guhinduka ibindi bindi." Ibi rero ni bimwe mu bintu bikomeje kuvugwa n'abantu benshi batandukanye, ngo Lieutenant Colonel Willy Ngoma yitabye Imana, ngo kandi yarasiwe muri Rubaya. Nubwo amakuru ya M23 atarasohoka, gusa biracyari agahinda gatandukanye ko ari muri aka gace ka Rubaya, aho biri kuvuga neza ko n'ubundi nubwo yaba yapfuye atari we wenyine waba wishwe, ahubwo aba yicanwe n'abandi basirikare benshi ba M23, bikagendana n'abaturage batandukanye bo muri aka gace ka Rubaya. Isi yose muri rusange ikomeje kwibaza amaherezo y'intambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho benshi bakomeza kugira bati: "Ese iyi ntambara izarangira, cyangwa ni intambara ishobora kuzatuma ibintu bikomeza guhinduka ibindi bindi mu buryo bugaragarira buri umwe wese?" Ese kuri wowe ubona intambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo izarangira? Dore muri comment section. Nge twabanye uyu munsi ni Akiro Kanyamibwa, turacyari kuri Aki Empire. Mukoze gukanda subscribe kugeza tubana no mu bindi biganiro bitandukanye bya buri munsi. Benshi bakomeje gusenga bagira bati: "Ubwo M23 itarashyira aya makuru hanze, reka twizere ko n'ubundi Lieutenant Colonel Willy Ngoma, umuvugizi wa M23, atigeze yitaba Imana." Ese kuri wowe uri kubyumva ute? Duhere muri comment section. Bivuze no kubabwira neza ko intambara mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari intambara igaragaza neza ko kuzarangira ari ibintu biteye ubwoba kandi bitazaba na vuba. Stay safe, be blessed, we love you. Naha mukanya.